kuya mbere nyakanga w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na karindwi mu Rwanda hose ni umunsi mukuru. Igihugu cy'ibibaya n'imisozi kirizihiza isabukuru y'imyaka 25 kimaze gisubiranye ubwigenge. Abanyarwanda bose basangiye ibyishimo kandi ni mu gihe umunezero ni wose. Rwanda ruri hagati mu mugabane wa Afurika, mu cya kabiri uturutse Kayiro mu majyaruguru ugana Ikapu mu majyepfo. Ruhana imbibi n'ibihugu bine: Ubuganda mu majyaruguru, Uburundi mu majyepfo, Tanzania iburasirazuba na Zaire iburengerazuba. U Rwanda ni igihugu gito cyane ariko gifite abaturage benshi kandi biyongera ubutitsa. Ubwiza bw'u Rwanda burahebuje mu ruhererekane rw'ibiyaga, ibibaya, ibishanga n'imisozi. Uhasanga imicyo, amafu n'ubushyuhe biringaniye. Impinga z'u Rwanda ziryoheye amaso. Abanyamahanga ndetse n'abanyarwanda ubwabo bararuririmba. Kuva mu kinyejana cya 16 u Rwanda rwari igihugu kigenga, rwategekwaga n'abami barurwaniye ubudahwema bagamije kurwagura no gukomeza umutekano n'ubusugire bw'igihugu. Mu gihe gito twakoronijwe n'Abadage kugeza mu w'igihumbi kimwe 1923 ubwo bazungurwaga n'Ababiligi. Kugeza tubona ubwigenge, ubutegetsi mbirigi na Kiliziya Gatulika ikinashinze imizi mu Rwanda byashyigikiye ingoma ya cyami yakandamizaga rubanda rugufi rugizwe n'Abatutsi bakennye n'imbaga y'Abatwa n'Abahutu. Ako karengane ariko ntikateye kabiri. Ubwo hirya no hino intwari za Afurika zaharaniraga kubohoza umugabane wacu, mu Rwanda naho rubanda rugufi rwakoze imyivumbagatanyo rwamaganira kure ingoma ya gihake na gikoronize. Uyu musaza ukabakaba imyaka 100 yavutse ku ngoma ya Rwabugiri. Ingoma za kera wagiraga inka yawe bakayikunyaga bakayijyanira, wagira isambu yawe bakayikunyaga bakayijyanira. Mbese umwana w'umututsi yabyiruka nk'uko ubyirutse uko, bakagutera nijoro bakagusohora mu rugo rwawe bakarwinjizamo umututsi. Igihe cyo gutsinda ubuhake kiregereje. Umwami Mutara Rudahigwa amaze gutanga muri 59 nibwo rubanda rugufi bahagurutse bakora revolisiyo bayobowe n'abarwanashyaka bake ariko bimena. Bigeze muri 50 umwe muri izo ntwari ni Depite Amanda Rugira. Aratubwira muri make iby'Abahutu baburanaga bakora revolisiyo, bikubiye mu gitabo bise Manifeste y'Abahutu. Igitabo cyo kuburana ibyo babona ko bibabangamiye, harimo ko bagomba kwibohora, harimo ko ubuhake bugomba kuvaho n'ibikingi bikavaho, hakabamo ko abana b'Abahutu nabo bagomba kubona amashuri, ko Abahutu bagomba kubona nabo ubutegetsi,
ko nubwa gutegekwa bigomba gutangwa na rubanda bitagomba gutangwa nuko naka yavukanye imbuto cyangwa atayivukanye uko harabemeraga ko hari abavukanye imbuto revolisi iratangiye amashyaka aravutse ababirigi babonye ko bikomeye bipakurura ingoma ya gihake bisunga rubanda nyamwinshi amoko n'amashyaka birashyamirana umuryango w'abibumbye Loni ititora rya kamarampaka rizabakiranura iryo tora ryabaye muri 1961 rubanda nyamwinshi rutsinda ingoma ya cyane ntibyatinze u Rwanda rubona ubwigenge bwarwo ku ya mbere Nyakanga mu 1962 ruyobowe na nyakubahwa intwari Geregori Kayibanda Perezida Kayibanda kimwe na bagenzi be benshi yari yarize mu iseminari y'i Kabgayi u Rwanda rikimara kubona ubwigenge umukuru w'igihugu yazindukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika afatira ijambo muri Loni imbere y'inteko y'abibumbye Republic of Rwanda as a member of the United Nations. Président, Excellence, de cette occasion qui m'est offerte, je remercie vivement arashimira abafashije u Rwanda kugera ku bwigenge. Le secrétariat général des Nations Unies, ainsi que tous ceux qui, de près ou de loin, ont contribué à aider la République rwandaise à parvenir à son indépendance et d'avoir sa place au milieu des nations adultes et libres. Ibyiza ntibishojwe neza u Rwanda rubaye igikwerere rufashe intebe mu nteko ubutegetsi bushya bushyirwaho ariko impuguke zari mbarwa cyane cyane izize amashuri kaminuza Canada yatugobotse bwangu yohereza Padiri Leveque w'umudominikani adushingira kaminuza y'i Rwanda i Butare Padiri Leveque niwe munyamahanga wenyine wabonye umudari w'ishimwe uhanitse utuma tumwita umubyeyi w'igihugu Le président de la République du Rwanda a décidé de fonder une université, l'université nationale du pays, comme il le disait très bien. Nyuma y'imyaka 20, Kaminuza y'u Rwanda yashinze ikindi kigo cyayo muri Nyakinama mu Ruhengeri. Il me faut mon université. Urebye abarimu bose n'abakozi bakuru ba kaminuza n'abanyarwanda benshi mu bakozi bo mu nzego zo hejuru z'igihugu bize muri kaminuza yacu abaganga impuguke mu buhinzi no mu bworozi impuguke mu butegetsi abashakashatsi n'abandi benshi muri za 70 ishyaka Parmehutu ryari ku butegetsi ryatangiye kuduhoka kubera ubwikubire bwa bamwe u Rwanda batangira kuruca mu duce amatiku n'izangano bihabwa umwanya ku wa gatanu Nyakanga muri 1973 ingabo z'igihugu ziyobowe na Jenerali Majoro Habyarimana ziti musigeho zifata ubutegetsi mu ituze zigarura amahoro n'ubumwe mu Rwanda ngiyo rero revolisiyo mvuguramuco yaje gushimangira revolisiyo yo muri 1959 ikigamije ni ukuzamura u Rwanda uturere tw'igihugu twose tugatera imbere nta karyamiye akandi inzira itaziguye ni emerende muvuma ibumbye abanyarwanda bose mu mahoro n'ubumwe ngo bagere ku majyambere u Rwanda ntiruturi inyanja kandi ibikoresho byinshi bya ngombwa mu majyambere biva mu mahanga intego ya mbere ya emerende ni ukwagura amarembo tukabana neza n'amahanga duhereye ku bihugu duturanye
Ikibuga cy'indege mpuzamahanga cyitiriwe Perezida Gregory Kayibanda cyaraguwe. Hubakwa n'inzu y'abagenzi y'akataraboneka. Inshuti z'u Rwanda ni nyinshi, bigaragazwa n'aba bashyitsi baje kudufasha kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 y'ubwigenge. Uwibanze mu bashyitsi b'Imena ni umwami Buduwe w'Ababirigi n'umwamikazi Fabiola. Zaire ni igihugu cy'inshuti kibumbiye hamwe n'u Rwanda n'u Burundi mu muryango wa CEPGL. Uwo ni perezida wa Zaire, Marechal Mobutu Sese Seko. Kuva kera, umubano w'u Rwanda na Tanzania ntugira amakemwa. Nguwo perezida Mwinyi uyobora icyo gihugu duhana imbibi. Umubano w'u Rwanda na Uganda ntiwigeze utezuka. Arakaza neza Perezida Yoweri Museveni. Hakurikiyeho nyakubahwa Kenneth Kaunda, Perezida wa Zambia, akaba umwe mu barwanashyaka baharanira kubohoza Afurika y'Epfo. Haje kandi nyakubahwa Sassou Nguesso, Perezida wa Congo. N'abandi banyacyubahiro benshi baje guhagararira ibihugu by'inshuti. Maureen Reagan, umukobwa wa Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, niwe wahagarariye se muri ibi birori. U Rwanda rubanye neza n'amahanga. Ibihugu duturanye turahahirana. Iyi sabukuru y'ubwigenge twizihiza none, benshi mu bakurambere bacu ntibayitekerezaga. Byari nk'inzozi. Intwari zaharaniye u Rwanda ni nyinshi. Tubona ubwigenge ku ya mbere Nyakanga muri 1962, nyakubahwa Habyarimana niwe wari utwaye ibendera ry'igihugu. Hano i Remera kuri Stade Amahoro ibirori birakomeje. Perezida Habyarimana arashimira abashyitsi bose baje kudufasha kwizihiza uyu munsi mukuru. Barakaza neza, barisanga. Umubare wabo utubutse uragaragaza ko amahanga adushyigikiye ari menshi. En tant que responsable de ce pays et en votre nom, tant d'éminentes personnalités venues nous témoigner leur amitié, ce qui mesure en fait. Arashimira kandi byimazeyo ba militante n'aba militants
bamufashije kubakira neza kandi bakimutera inkunga. Amakompanyi y'indege zihuza u Rwanda n'amahanga ni menshi. Twavuga nk'iyo muri Kenya, iyo muri Ethiopia, ariko cyane cyane Air France y'Abafaransa na Sabena y'Ababiligi. Air Rwanda, ikompanyi y'igihugu cyacu, nayo ifite indege zitwara abagenzi ndetse n'indege nini nk'iyi ijyana kandi ikanavana imizigo mu mahanga ya kure. Itumanaho ryateye imbere, telefone zakwiriye imijyi yose. Kera abanyarwanda bari bafite imodoka babarirwaga ku ntoki, ariko ubu sinakubwira, amamodoka y'ubwoko bwose yariyongereye. Dufite izitwara imizigo n'izitwara abagenzi. Amatagisi ishyano ryose nubwo adahagije, hari na za utubisi. Ndetse na za rukururana ntibakizitinya. Imihanda myinshi yaravuguruwe, ni myiza kandi irakomeza kwiyongera. Ubu igihugu cyacu ni kimwe mu by'Afurika bifite imihanda itunganye. Imihanda ya kaburimbo ihuza umurwa mukuru Kigali n'amaperefegitura yose y'u Rwanda. Dukomeje umukanda, wenda mu myaka iri imbere n'imihanda y'amakomine yashyirwamo kaburimbo.